ko ntari kukubeshya. Ntabwo ndi muto. Ngo hari Oya, umupira ngo hari rwose. ukuntu gakuzemo cyangwa hari ukuntu ari Gakuzemo gashya. gute? Oya, ni Cyangwa- kabi. Ahubwo nuko gasa kake se. Oya, ahubwo agapira wenda ni ibara kabi. gafite cyangwa se uburyo gakoze, kameze nk'akantu nyine ko muri bya bihe bya kera. Nanjye ni uwa kera. Oya, Reka. ari Ndi ibintu bihe bya ndi uwa kera kera. byiza. Nanjye ndi uwa Ariko kera. ibyo ngibyo, mon cher ami, Mureba mute? Nta Muze mumbwire rata, Dufashe abantu muri kabisa. abantu muri live. No, Uretse gafite kunyita. utuboro dushashagira wagira hari ukuntu kera iyo mwajyaga kubatizwa hari imyenda babaguriraga ifite ibiboro bishashagira aha ngaha ahantu hose. Nawe rero wagira ngo agiye mu batizo. Uyu wa gatanu ushobora kuba utari buze kungendekera neza kabisa, ariko abantu wabwira. Ubundi ndakwizera mu kwambara kabisa, ujya wambara neza. Ariko iyo Mba t-shirt ngomba kugera nk'igihe nako Ukanambara nabi. nkanambara nabi, nkabachallenginga. Oh, Guhora yeah. nambara neza si byiza. Oya, dufashe. Kera najyaga no Basi gusenga. nujya uwambara ujye umbwira, sibyo? Ntuze. Ni njye hanze muri ibiganiro baze kubikina kujye umutwe uri kundya ubu ngubu ko ubona wambaye iyo boro. Gukora ibiganiro Bakora baze kubikina. ibiganiro hanze ngo baze kubikina. Yeah. Umupira ni mwiza. Abantu bari live, muze Baba mumbwire. yafunganye kubera umupira wawe. Eh? Oya. Ni tayari, ntabwo nafunganye. Yego. Kora twumve. Oya, yagiye. Umupira wanjye ntacyo utwaye, ni mwiza. Abantu bari baze kuza bambwira, umupira wanjye ni uw'abasaza. Umbajije abakuru bambwira ko wenda kase buriya Na Magogo yaguye ngo Oya, Magogo ntabwo angana ngukuzemo. nabo. Eh? Magogo ntabwo angana nabo. Ah. Ibaze umuntu wambara tisi ko yabibonye ko iyo atari deal yawe. Basi duhindurane, wambara akandi kantu. Oya, njye ndi kubona hariya nta ribi. Magogo, uyu mupira nta kintu muwushinja. Ah. Barabeshya. Umutuku uri Oya, nta mutuku. Byibuze uri kuwufasha ukagaragara neza Nese aho gato. n'iminwa yanjye ni umutuku. Ah. Ahubwo kano gapira Nani reka Gi kabazo. adufashe rwose. Ufite ikibazo, nagufotora kamera irashya. Oye, noneho namfotora uraza kuba ureba. Irashya. Ah, ba, ba, ba. Icyangwe Irahita ishya. Design umuntu arayihimba. Umugurire Uzi indi. ukuntu handitseho? Hano handitseho kaje. Harya ngo ugurira he? Ngo mu mujyi. Ngurira mu Ngo mujyi. mu biranguzo. Ngo ni mu mujyi mu biranguzo. Karitsiye Uwo Mateus. muntu ubanza niko nsigaranye. Ni umustyliste wa danger. Oya, Kazi no kwambika Nyine abantu. yaturutse hirya hirya. Ni umustyliste yaturutse hirya hirya. Azagusubiza ibiceri byawe niba yaraguye ku kiranguzo. Boss, kuransubiza amafaranga yanjye, dore umupira wawanze. Ibaze umupira bava atakwambara kandi bava ari ikara hanyuze. Karitsiye Can you imagine? Mateus, unsubize ibiceri byanjye. Dore Ibaze. umupira rwose ngo ni uw'abakorodofeni. Kandi nawe uzarebe ntabwo akunda kwambara Uwo kuko mupira arabizi. umeze nk'uwa Arabizi. Nko sogokuru mu kwezi wanjye. wambara. Reba. Uwo mupira umeze Nk'uwa sogokuru wanjye. nk'uwasogokuru wanjye. Arayifite irenga ine. Waya, barabeshya, n'itashe wabaguteje. Oh, Rata no. umupira ni fresh, uwo mupira ni fresh. Byibuze ntabwo uzongera kuwambara cyangwa se ujye wambara Nta kintu cyambuza ugiye kuwambara. kuragira. Nese ko ntakiri i Nyagatare, ndajya kuragira he? Iyo nujya wanaragirira mu rugo za mbeba zo mu nzu. Imana ikubabarire. Ahubwo uyu mupira nzaza nkwambara kugira ngo Tasha azagere aha wisangemo. Biragoye, biragoye Gake kabisa. gake. Gatatu mu cyumweru uzagera aho ukunde. Winyirukanisha mu kazi. Indirimbo, Kuko urabona- njye déjà vibe yahindutse. Urabona ukuntu biba bimeze iyi ndirimbo Uyumva bwa mbere. Ukiyumva bwa mbere, hari igihe uba wumva ari mbi. Ari mbi. Uko ugenda wumva ya ndirimbo, ugenda wumva ya ndirimbo, niko ugenda urushaho kuyikunda, ukayikunda. Ubu nanjye Fab. uzagenda ukunda agapira Never. nuko ukunda nyirako bikomeze Never. byose byose. Nyirako ça va, nta kibazo ufitanye nawe, ariko iya gapira kese ubwa mbere ubundi byancitseho gute? Njyewe ngize ngo hari ukuntu uca nk'ahantu cyangwa waraye Clement, nzanira nk'ahantu rya kote nasize aho mbe bakagutiza. ryambaye da. Ariko nanjye Basi ngutize kanjye. Erega nanjye ndi mukuru. Reba Magogo, nka Vava. simaje gusaza. En plus ni vendredi, ubundi vendredi ubundi kuba ufite icyangwe Ah. cya mama yake. None se abantu biyitaho? Njye ntabwo ari ngombwa ngo nambare neza cyane. Ubwo ubu njyewe ntaho najya kurambagiza, biragoye. Noneho Urumva ntacyo we mba genda mpana wicare na- hariya, Magogo aze yicare hariya. Wowe genda wicare hariya, Magogo aze yicare. Uramwumva di. Iyi ntabwo Magogo yayizana kuri kamera. Cyangwa se Magogo na Ntabwo yayizana kuri omwe kamera. iya Magogo aho kugira iyo yawe. Izina ibi birarutanwa, burya iya Magogo yabaye iribuyo. Yabaye iribaya, n'iribaya. Ukuntu kera wamesaga ugasanga ikora rigera mu gifu. N'amagogo nawe, reba amaboko do n'ipantaro bacishamo Ni mapate. Ngaho mumbabarire, turekere amabere. Ariko Turekere. Fabu, Uyu inshuti mupira wanjye ni yanjye sawa, man. wese turagukunda, nyemerera umupira wanjye nzagutwike basi mushakire indi nk'itanu imeze Icyo gihe neza. waba utwitse njyewe, man. Mumbabarire, turekere Umupira kugira wanjye dutangire aya makuru, umupira tuwureke. Twese tugashyiramo n'abantu. Tubanze tubasaze. Bajye baze batubwire T-shirt ya Fabu. T-shirt yanjye uyu munsi niyo yabaye gahunda, muze Hari mumbwire. umuntu ujya uguha compliment Mwarimu avuga ngo yambaye aransebeje kabisa. neza. Ntabwo narinzi ko None bamutuburira ubu- gutya. Reka nze kangeyo live turebe. Mbese baranuburiye, man, cepu cepu. Oya, baguye boro mbi, ati uwo mupira Umupira nawuguze amadolari ngewe 80. None nawe murimo murawusebya. Ngo uwo mupira ngo ni mwiza kandi nawe uri mwiza, ntimukarye imboga. Ntabwo ari kurya Ntabwo imboga, ari ibintu mwiza. avuga ni ukuri. Oya, umupira ni mwiza ariko ni uwo mu cyaro, ni uw'abantu bo mu Ntawe, ntabwo ari cyaro. uwo mu cyaro. Ntabwo Uno rwose mupira uwo nawuguze, ntabwo No, mubeshye. no mu cyaro. Bava, Nze ntabwo nkwereke ari fagitire. mwiza. Nawuguze amadolari 80, nawuguze Bangladesh. Uba DJ. Ntabwo ari uwa Ntabwo ari uw'aba Fab. DJ. None arya ngo usigaye utuye he? Nyarutarama. Imagine. Ntabwo ari uw'aba DJ. Katurekere. Kagira ngo hano nta kiraro kiri hano. None se nsubire i Nyagatare bazi? Ntagakonira. Muhire Valentine, ça va? Oya, cyo nkubaza umupira Ariko Fabu ni keza pe. Ni akampucuri pe. Ariko nyine Ariko ikintu nkubwira. umupira Uwo ni mupira ikibazo. Fabu ni keza. Oya, ntabwo ari Umupira wanjye nawo ni mwiza. Ah, papa sogokuruza. None se viye yaba yawumaye byagenze gute? Agapira kari fit. Wa, njyewe na ntuza urumva. Urumva. Nka team B&B 226, njye na Vava Basi twemereye mukoteze. Tukwemere kuza kugurira wenda Wongera amabasi basi y'imipira, reka ariko umupira utwemere ko utazongera kwambara Reka mu nkubwire gahunda kiganiro. mfite. Reka Sibyo? nkubwire gahunda mfite uyu N'abantu munsi. banze kuza kubera Ubu T-shirt niba wambara yawe. umupira bazajya bagusakuriza buri Reka gihe. nkubwire gahunda mfite uyu munsi basi. Uyu munsi ndajya kureba match ya volleyball. Wambaye Basi, umupira. kandi ndajyayo nambaye umupira. Ai. Nta kuntu se wagerageza ukaza Uratuma guca hasi? batsindwa. Ukiba cyiza, nta kipe n'imwe irimo mfana. Iyo T-shirt nyine yawe irateza ibibazo. Ubwo ndaza gushyiraho ikoti, ubwo ndagondeka. Better. Okay. Ngayo ngo. Ya, ngira ngo tubaje Umupira wanjye. Tubanje guhera ku rwenya no kugira ngo n'abantu bajye muri mood nziza, Ariko- tuganire. Eh? Tuganire Urumva ariko amaso ariko kurya. Ni Tuganire. igifu, Tuganire ariko twateye n'urwenya. umugongo. Nubwo tugiye kuganira, ntabwo Yego. bikwiye ko umupira Fabulous twawanze, ariko nyine ubwo nta kundi. Ati umupira fo No. ndi Musanze turi kumwe, ngo amadolari 80. Ya, nawuguze amadolari 80 Bangladesh, mfite fagitire. Bangladesh. Yes, mfite umupira kabisa Come umeze on. fresh. Bangladesh. Ukoze ku mubiri w'uyu mupira nibwo wamenya agaciro kawo. Ngo mumbarize Fab Ah. afite, ntabwo ujye bikuza neza hano kuri phone. Mumbarize fa mumbarize ko Fabu afite umugore rwose cyane. Yii, ndamufite. Impamvu yambaye Niyo mpamvu ngende mukuru. ngo Urumva? ngo wari gutanga amadolari 80 Baragutuburiye, agakoramo business. Yambarwa n'abagiye gusarura amasaka. Asante sana. Ntabwo ari uw'aba DJ. Oya nyine, uyu erega hano nicaye mu kazi Ariko ntabwo ari kandi uw'aba DJ. Ntabwo naje mu bu DJ, Nta nicaye mu kibazo kandi hari. kazi. Oya, Bisoso harya baranga Bisoso we imyaka ye nta kibazo, Bisoso yakambara. Uzi ko wagira ngo umupira ni mwiza rata, aho hariho abantu mwebwe ntabwo muzi. Njye nawuguze amadolari 80 hafi kugira ngo byuzuye Nushake ko 100 dolari. baranawuguze $100 Bangladesh, njyewe. ariko still ntabwo ukubereye. Uyu mupira Icyo ntabwo ari uwo cyo cya kuri mbere. Kiku. None ikintu kinababaje, murebye ikintu yashyize hasi mwakumirwa. Uzi kuba utakubereye, ushyiraho na nuza arya ya mapantaro afunga abantu bahita gute, none Gafunga wabyiciye rimwe. Urabeshye. Wambwira nk'inkweto washyize hasi. Aha. Urabeshya. Ariko 2 to 6 nabonye tuzayigiramo byinshi, ibyo twigira byose. Urabeshya. Ibibazo. Gugura tende Ibyo twigira igihano byose. kinyinya. Tuzamenya kugira ikinyabupfura, tuzamenya guhitamo, tuzamenya kwambara, tuzamenya gusoma. Barambarana imitwe igahinduka, aba yarekuye ubu, niyo mpamvu meze ndi kureba hariya. Ako utu tuntu watubonye. Fo natubonye, niyo omwe ibaze utahaba nako nabaye impumyi. Ngo nari ngiye muri muzehe kubera kwisi. Ihorere mwiza wanjye, ihorere. Oya, Rata ihorere. Nanjye ndi Ngo wari ugiye muri muzehe Muzehe kwiza. Kwiza. Asante. Narijemo. Reka duse n'abahindura gatoya kugira ngo Oya. tunajye n'impaka, ariko kuri sujet tugiye Narabona kuganira. abantu bemeza ko umupira wanjye ari mwiza. Biragoye. Reka tujye no kuri sujet tujye Basi kuganiraho dufashe kugira ngo n'abantu ufunge. baze. Oya, reka noneho mfungure nanjye, mbese hari mike noneho Reka tuganire kuri iyi Harimo ngingo kugira ngo uduheri. n'abantu baze dufite ibyo tuganira. Fabio, reka nibaze twe gutinda. tuganire. Ipantaro, ese ipantaro uri kuyireba? Ipantaro bari kubabeshya. Mumbabare, ipantaro ntayibereke kuko ni bibi. Tubwire, twakomeje. Tugiye kwataka aya makuru kandi ni benshi dufite kugira ngo dukoreshe igihe tuze kuza kwitwara neza, kitaza kudupfana ubusa, kandi abaduhisemo tubanze tubashimire. Icya mbere ugomba gukora wowe, niba ukunda amakuru y'imyidagaduro, ukunda urubyiruko, ushaka gutanga umusanzu mu kubaka igihugu, ushaka kugendana natwe, niyo ntego dufite, wisigara, gendana natwe. Icya mbere ni iki? Jya kuri YouTube, hanyuma ujye hamwe bashakishiriza, wandike BNB 226 Official. Nurangiza udukunde, ukore sub, tuzajya tugendana, ibiganiro dushyizeho ubibone, utange abandi amakuru. Hanyuma imbaraga dufite mu buryo bwose, haba impano, haba ubumenyi dufite, tubihurize hamwe, dutange imbaraga mu kubaka kino gihugu cyacu. Hagati aho rero, ibyo tuganira n'imyidagaduro cyane, imikino, bya bindi byose mukunda, ibyo byose tukabihindiramo ibishobora gutunga urubyiruko cyangwa se ibishobora kuvamo amahirwe yabasha kudutunga, tukabasha kubona ubuzima, kuko amahirwe ahari igihugu cyaduhaye badusaba ko twayabyaza umusaruro binyuze mu mbaraga dufite, tukabasha gutera imbere, tukanateza imbere urwatubyaye. Hagati aho, Fabulous, ngira ngo amakuru twavuze ko tuza guheraho na